Umunyamakuru wamamaye mu nkuru z'imikino, Musangamfura Christian uzwi nka Lorenzo, yihanangirije ndetse aniyama umuvugizi wa RIB. Ni nyuma y'uko ku munsi w'ejo hashize, ku itariki 10 Werurwe 2026, umuvugizi wa RIB Murangira Thierry yaje kuba akora ikiganiro itangazamakuru, aho yabajijwe ibibazo bitandukanye n'abanyamakuru, by'umwihariko bagaruka ku bibazo byugarije sosiyete nyarwanda, cyane ko sosiyete nyarwanda byafashe indi ntera mu gukora ibyaha. Murangira Thierry ageze ku kibazo cy'abanyamakuru b'imikino bakomeje gusubiranamo ndetse bakomeza guhangana umunsi ku wundi, ageze kuri iyo ngingo abitindaho, aho yagarutse ku banyamakuru bamwe na bamwe bagaragaza imyitwarire idahwitse, ndetse akomeza avuga yuko bamwe muri abo banyamakuru bagakwiye kuba barahanwe, ariko RIB yarabanje irabihanangiriza ko isaha ku isaha bashobora kwisanga bari kubazwa amakosa bakoze. Murangira Thierry yageze ku munyamakuru Rugaju Reagan ndetse na Lorenzo mu bibazo bimaze iminsi bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ko bafitanye, hanyuma arabihanangiriza yivuye inyuma. Mu magambo ye yakomeje agira ati: "Yemwe bantu mukoresha imbuga nkoranyambaga, abanyamakuru, namwe mwagakwiye gukora kinyamwuga ndetse mukakomeza kwitwara neza no kwitwararika. Ndimo ndibaza, mwakwiye kurebera kuri bakuru banyu, hanyuma mugakora ibyo bakoraga, kubera ko bari abantu bakunda umwuga wabo ndetse bakora ibintu kinyamwuga, nta byo guhangana ndetse no gutukana, kwandagazanya no gushyirana ku karubanda." Gusa Murangira Thierry yageze ku izina Lorenzo ati: "Mwagakwiye kuba imfura nk'uko amazina yanyu abivuga." Ibi ntibyarangiriye aho. Lorenzo Christian Musangamfura utajya uripfana yaje kujya ku rukuta rwe rwa Instagram, hanyuma arandika ati: "Si byari byiza kugaruka ku mazina yanjye igihe wari kugaruka ku banyabyaha cyangwa se ku bantu bafite imyitwarire idahwitse, cyane yuko njye nta kibazo na kimwe mfite, nta n'umuntu dufitanye ikibazo. Ndabamenyesha ko mfite ingingo indengera." Ayo ni amakomenti y'ibihumbi n'ibihumbagiza by'abakunzi ba Lorenzo, bamwe bamuburira bati: "Cira birarura." Nshuti bakunze mudahwema kudukurikira umunsi ku wundi, hano wisanze niba uri mushyashya ni kuri Taifa Rwanda. Niba uri mushyashya ukande subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Njye nitwa Eliza Taifa. Imana ibishimire kandi ikomeze ibane namwe.